Rayon Sports baze dusinyanya amasezerano nda y'imyaka 5 aho hanye na miliyari 2 n'urugero cyangwa miliyari 6 uvuga ngo za miliyari 6 Eho ni dasi cyambere duheraho mbere yuko tujya kugana nabo batubwira mu mboni zabo n'umushinga reka mvuge ngo nabanyirawo cyangwa se nabawutekereje ntabwo nabo ubwabo uyu munsi ubegere bavuga bati n'umushinga twizeye ko uzarehisisa ijana ku ijana n'umushinga nyine no guteganya n'umushinga no kugerageza n'umushinga ntabwo bazi ko uza ntabwo batekereza ko uzarehisisa cyane ko atari bo Burya hari yuvuga uti mushinga uzarehisisa ari wowe moteri wawo reka mbyite gutyo cyangwa ari wowe uzawikorera nibyo nyine mvuga niba tuvuga niba uvuga uti ni umushinga wa miliyoni 500 nzaba mfitemo 300 nsigara nshaka 200 zindi ariko kuko ari umushinga wishyira hamwe nyine w'abantu muri rusange nta moteri wawo uhari no gukubita igiceri mu kirere ngo barebe ko hari kizavamo niba ariko nabyi hagaruka kucyo wavuze ejo niyo mpamvu twa Subu kwa ingingo twayikomerejeho n'umushinga usaba ko leta iwuha umugisha icyo turacyemeranywa Leonida turacyemeranywa n'umushinga usaba ko Ferwafa ibi byumva neza atari ikinejo cyaza kikarimbura ikipe ya Lyon Sport n'umushinga usaba ko iyo niba ari RDB ibijyamo Ubwo rero birasaba n'umushinga uzatwara igihe kinini. Ariko ikintu kibanze, ikintu kibanze kibanze wenda izo nzego zo nyine zirazaho. Icya mbere kibanze gikomeye nkuko twari narimbikomojeho ni moteri yawo. Moteri yawo nshaka kuvuga ni uta urumva hari abawushinze babasaza twavugaga. Yego. Nkuko babivuga cyangwa se babyifuza nge mvuga ko ndase baramaze kuwandika nabo barawushinga ushinga baramaze kwemeza ko wagiye uretse gakeye barawanditse ariko nkuko twabisesengwe no ku munsi w'ejo n'uyu munsi wenda turabigarukaho nutabona ifatizo ari ryo ryari ni twavuga tuti company ikomeye yenje gitamba amafaranga menshi cyangwa se igura imigabane minini bakawukora nkaho ari buri muntu wese buri mureyo nguri bugura imigabane bizagurana kugira ngo uje mu bikorwa. Kampani nini iyo yitwa Skoro nibihari cyangwa se indi kuko bakubwira ko impamvu bashaka byibuza umwaka umwe n'amezi nk'atandatu ari ukugira ngo ayo masezerano y'amakampani amwe n'amwe agenda agana ku musozo. Bazatangire byibuza bareshya kampani zishobora kugura imigabane. Icyo uvuga nicyo. Niba hatabonetse kampani yagura imigabane myinshi muri ya 49 yemerewe investors n'ubundi uyu mushinga ntacyo wageraho kuko tutabeshyanye mutangazaje yaba Rwagacondo yaba Muvunyi yaba Ruhamyambuga yaba nabandi twita ko nyine bafite ubushobozi muri mu ikipe Lyon Sport nta sinzi si ntekereza ko hari umwe wakwiyangaje muri bo kuvuga ngo ari bugura imigabane wenda tuvuge 40% muri Lyon Sport biragoye bijyanye n'agaciro bivugwa ko bahaye Lyon Sport cyangwa se muri iyo migabane bavuga bati ni imigabane bavuze bati ihwanye wenda na miliyari 6 niba mbyibuka neza donc banze kwipasa muremure bo bara bakoze estimation baravuga bati Lyon Sport turebye ifite abo twakwita abanyamuryango twakwita abanyabo ibihumbi 500 Ibyo bihumbi 500 barareba baravuga bati zaba ari miliyari 15. Ariko baravuga bati nitwipase muremure ngo tuvuge ko 500 bose bagura imigabane cyangwa se baboneka. Ibyo ntibishoboka. Bestima abantu ibihumbi 200. Nabyo ntibishoboka. 200 baboneka. Nabatanga itsinda ariko yitwaye neza. Oya nabatanga 6 gusa. Ibihumbi 200. Nabatanga 6. Ibihumbi 200 kwa buri munsi Leonida. Poste nabonye cyangwa 200 niho babaze miliyari 6. Ntabwo ari projet y'umwaka umwe. Ni ikintu kijya gukorwa mu myaka myinshi. Nyine ariko wera ngabantu bimugana kigahera ku migabane ingana na miliyari 6. Nubona nabantu bimuvugaga ubisanzwe. Niyo yabazwe. Poste nabantu 200 bavugaga, sibyo? Ku kwezi urumva 200 ku kwezi buri umwe atanga 5 ahoraho. Ahora. Barabura. Urumva 5 ahoraho byaba ari 200. Urumva byaba ari miliyoni 100 za buri kwezi ziboneka muri Lyon Sport ahoraho. Sibyo?
niyo baba babwira abantu ngo batange sanctions ya buri wese y'umugabane ubundo uko bari babigira uko bari babidesigninze ariko ndubunda abo magana niyo bango uko bari babidesigninze ubivuze mu 130 sibyo wenda siko umugabane ugura wa make yo wanyuma wanyuma bakaba uwo wanyuma nawo banze ubyumve neza harabavuze bati ntuhenze ya anabireba nyine nibyo nkubwire uwo guhenda ariko uziko na bino tugubigabane muri za abantu babisobanukirwe uwo wa 130 niho mugabane fatizo wanyuma mu migabane hano mu Rwanda niko kubyo basabwe kuri Lyon Sport kuri Regreta cyangwa se kuri Capital asanzwe abaho asanzwe akomeye asanzwe yunguka ikibamo wenda keretse uri nka banke ukajya muri negotiation kavuga uti tuberetse bitabo byacu ibyo twinjize ibinibi umugabane wenda reka tuwushyire ku 10,000 na burerwa ku mwaka iratangaza kavuga ati yewe twungutsa yanaya icyo mvuga mu rwego rwo kugira ngo tutanigora ibihumbi 200 byo ntibishoboka Faustine ngiye uko mbitekereza bagomba kuvuga bati twebwe nk'abantu tugaragara ko dufite ubushobozi tunatekereza ikipe reka twitekerezemo nk'abantu 100 n'urugero abantu 100 byabana ngombo bagasibura amazina bakajya no kubanegosia bakavuga bati twebwe reka dutangize iki gikorwa dushobora kuba twabona amafaranga angana gutya mu migabane runaka hanyuma abandi bazajye baza nyuma ariko kapitali ari twebwe twayikuyemo badatekereje kuzayikura mu bantu 200,000 yewe ukuntu rero Leonidas wenda nabyumva nabo bagana 200,000 ruvuga bishobora kuba abantu bashobora kujya mu fan club sibyo urumva fan club ahubwo bakayisaba kugira ngo igire nk'imyanya ibiri muri iyo fan club wenda muri iyo assembly general nkuko bavuze ko fan club ni 300,000 sibyo ni 300,000 ya buri kwezi imigabane 10 sibyo iyo fan club akayibwira ati kugira ngo ugire abantu 3 sibyo ushagura imigabane urumva itatu urumva ubwo ni 900,000 wenda bigize ku mwaka urumva buri fan club urumva abafana bashobora kuyateranya hakiri kare ku mwaka bakayabona ibyo amafani club ariko n'ubundi nabyo barabyemera biriho biriho nyine urumva kujya na izamurirwa kugira amafaranga aboneke urumva uko muri fani club niho hari abantu bashobora kugenda bakarundanya amafaranga ku mwaka rero ndasa watanze 500 watanze 1000 watanze 5 watanze gutyo bigajya bigenda gutyo sibyo bigakomeza gutyo ariko nuvuga ngo abareyo bwanjye bo 200,000 kubabona batanga 130,000 nibabone ariko ngende gushaka kuboneka baboneka bo ariko ikibazo na wabyemera abanyarwanda Faustine ndi gushaka ngo baboneka abanyamuryango 200,000 nibabone bicyo bakora no kwestima reka dushaka icyo nakwita capital mwa bantu hari amafani club ya Lyon Sport twese tuzi si hafi 40 na reka yo ajye kuko nubundi ahora muri Lyon Sport ahora kuri Lyon Sport nubundi nubungu bari gukontribute reka yo ngayo tuvuge ko abishoboye ya nabishobora nkuko nubundi arabikora ahubwo bakazamura umubare wayo kuko nubundi arabikora kuko byari ku kwezi rero nidasa byabaye ku mwaka ariko njye amafani club muri iki gikorwa ndi kuyafata nk'inyunganizi yunganira ba bantu bagize igitekerezo bakaba bafite capital hanyuma bakavuga ati namwe mwa amafani club mwe tubakene ijambo ryanyu kugira ngo rigerweho ni mugomba gutanga ikariya bakire urumva mugomba gutanga ibi nibi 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 ni nkuko tuvuga tuti aba bantu rero Lyon Sport wenda n'urugero nta amafani club nubwo yatunga afasha ikipe ariko ntiyabona umushahara siko tubivuga hakenewe rero babagabo cyangwa se ya company navugaga ivuga iti twebwe tuguza imigabane n'urugero 40 nkuko ihwanye wenda na miliyari cyangwa se na miliyari 2 n'urugero hanyuma dusigaye dushaka noneho abandi bagura imigabane ihwanye wenda n'izindi miliyari 2 n'urugero ubwo ni 50 kuri 50 sibyo ariko 50% ya mbere y'iyo migabane irava he ko aricyo nababajije irava hehe baragenda bakora muri ibyo ngibyo by'abafana cyangwa bo bwabo baravuga bati nibuze twebwe dufite dore tugiye kugura 50% indi 50% turayibanyanyagizamo oya iyo ni projet ikiriho ni projet y'igihe kirekire sinzi ni buri murabyumva ni imibereho niko Lyon Sport yakabayeho by'imyaka myinshi ntabwo ari aka kanya kugira ngo tugiye guhita dutangira hanga nicyo bifuza bavuga bati wenda umwaka utaha tuzakomeza twikore mu kunguku wabariyo basanzwe bikoramo icyo uracyumva niyo mpamvu nabo badashaka kuvuga ngo bite bitangira aka kanya baravuga bati kwikoramo turikoramo ntibashaka baduhe imyaka ibiri ariko iki ngiki kiba ikintu Lyon Sport ariko izajya ibaho muri ubwo buzima reka n'ubundi nakubwiye ko itabitekereje uyu munsi ko muri 2010 yabitekereje kuba bo rero nibyo nicyo bo bavuga bati Lyon Sport ntiyakabayeho itazi uko izaba hejuru
kwikoramo turakomeza twikoremo nk'ibisanzwe nta kibazo n'uyu mwaka baravuga bati turashaka gukomeza gufasha ikipe mu gutwara igikombe cya shampiyona ariko se mu myaka 10 ikipe izabahite ko ari cyo cyatumye twi dushyirwa ku ruhande nituvangira ubuyobozi byose bituruna ku mikoro cyenzi nibi cyuri kucyumva uremera ko ari ikintu ni projet yigiye kireke niyo mpamvu Sadate yabakubisemo agategura aravuga ati Rayon Sports akuriye kuboneka umuntu yigura ariko nawe ejo bundi yemeje ibi ngibi arabyemera kubera ko kuyigura byo byagora kuyigura nubundi bisa naho byerekeza aho ngaho kuko bazaba bashoyemo imigabane nubundi nibo bazaje bunguka none se reka nkumbaze Faustinho uwaza kagura 90% ntago byemewe yego ntago bizaba byemewe ntago bishoboka hanyuma igishoboka ni 49 ahubwo vuga ngo hanyuma navuga ngo 49 waguze 49 hanyuma ashobora kugira ijambo rinini ku ikipe akajya ashora na byisha kenshi nyine nange nibyo nkubwire wa wundi waguze 49 nabafite 49 baguze 51 abafite 51 ntibagire icyo bamuzanira bizagenda bite byanashoboka none se kwa Yanga barabyizana Yanga hari icyo bazana uwo waguze 49 niwe ukora proje nyinshi kuko niwe navuga ngo amafaranga yarimo aragaragara kukanya akaba ari we abandi mugafana ikipe bisanzwe ni ukuvuga 51 bikaba 51 biba protection ahanini nicyo bikorerwa ubwo nta mafaranga nama uyu munsi nibyo twasobanuye ku munsi wejo nida tutabitindaho ku munsi wejo twaravuze tuti hari GSM ntitwabivuze ifite 49% kuko na Rayon Sports hakaba bavana bafite 51 ariko iyo 51 ni kitiriro ni ukugira ngo mu buryo bw'amategeko babe protected ejo uwo nguwo atazayigiriye ni ukuvuga ngo 49 waguze 49 nta kuvuga ngo wenda ngo nimuzana aya naya mu bafana kugira ngo uwa 49 arayakwereka ateretse hari kugira ngo nkore bino uwa 49 rero ni darayakwereka ateretse hari ayawe ni mu magambo ni mu bitekerezo ntabwo rero uzamu gufata ibyemezo nazana tuvuge nazana inzoga ze kuzicuruza nazana matera ze kuzicuruza ntabwo muzamwitambika mu kubara inyungu ubwo ntabwo ntuzaje bare bo mugabane wawe oya niba ufitemo umugabane wawe umwe uzahungukirwa sini nka banke nyine niko biteye icyo rero niyo mpamvu nanjye nkihagazeho ko kuvuga ngo hakenewe ya company n'ubundi biragaruka kuri ya company igura ya migabane 49 mu mafaranga yayo yafatika atari ibyo kuvuga ngo nabiguze mu magambo hanyuma wagasigara byaza umusaruro bya bindi by'imigabane ye cyangwa se agomba gucuruzamo hanyuma rero ndabarero twibajije tuti babitekereza iki turagerageza bamwe mutanga zagiye arimo ngerageza muze Saidi wabaye mu buyobozi Jean Evode we ndabona namubonye reka twumve abareyo bo babitekereza iki n'umukunzi wa Rayon Sports tuyara muri Leta Zunze za Amerika Jean Evode uratwumva neza Bravo bavandi makuru y'iminsi komera sorry zamzehe na ariko deni naramubuze bana deni waramubuze yabisambo rero ni dasi yamagana ariko si byo mu mupira nyine ni byo mu buzima busanzwe byamukozeho ariko arahabaye arakumva musuze arakumva neza ari message ariko nakoherejeje kuyimunsa uze kuyimusomera. Okay. Sawa. Okay. Hanyuma Jean Evode turagana kuri ingingo ku munsi wejo waradukurikiye wende ikiganiro kinarangiye n'uyu munsi urakurikiye. Hari uyu mushinga uri gupropozwa n'ikipe ya Rayon Sports kubgawe wa wakiriye gutera umuntu ukunze kugira ibitekerezo ko Rayon Sports yakabayeho. Muri yimbanziriza mushinga muri bicyumaze kumva hari icyo byafasha Rayon Sports cyangwa ni ibintu ubona bya reisisa ubona ari byo bibereye Rayon Sports. Okay, mbere na mbere ekamanze mbashimire mfite ikiganiro cyiza kiba kirimo ibitekerezo byiza rero niyo mpamvu buriya ni abagenerwa bikorwa muba muri kubwirana abafana ni twebwe nyine abafana abakunzi b'amakipe nyine muba muri kugenda mugezaho amakuru yego ariko njye hari ikibazo nibaza ko abantu dushinja cyangwa se tugenda tubona ko amakipe
tutayarebera ejo hazaza amine adashyiraho imishinga azayatunga mu gihe kizaza imishinga nawe yaza kumva abantu ntibabyumva maherezo naya ubwo urashaka kuvuga iki ngewe no ndashaka kuvuga ko ejo nagiye nkurikira ibiganiro wenda kenshi bino biganiro tubyumva byarangiye bitewe n'amasaha nk'ubu twebwe turi safi saa munani z'ijoro urumva ariko wumva ko abantu ahantu ntabwo njye nteka ko ibi bintu ahubwo abantu bari bakwiye kuba bari kubishyigikira ahubwo bakabireba kiyova ahantu igeze bari benkarijinga amakipe kugira ngo atangire atekereze ibindi kindi cyerekezo gishya kuko niwo mupira ugezweho ibintu by'umupira wa contribution no kwikoramo wararangiye wango ariko Jean Evode nkuciye mu ijambo gato abantu bashobora kutumva uwo mushinga kuko wenda babona kugoye cyangwa sudashoboka ntagari ukugoye ahubwo ni mushya ni ibintu bishya iwacu amakipe menshi dufite mu Rwanda na amakipe afite amafaranga atavunikira bahereza amabije ntagari amakipe yitekerereza ngo ashyireho imishinga niyo mpamvu rero impamvu ibintu bisaba abantu gutekereza no gutangira kwigira niyo mpamvu bigorana rero reka ngemera aho ngaho yego ngaruke cyane ku ikipe ya Rayon Sports murabizi hari abantu bagiye bazana ibintu ngo bayishakire sponsorship ahanaho ibyo bintu byarananiranye ariko binanirana bitewe ko n'association none nabwo igeze igihe cyo gutekereza uburyo none nabwo yakwishakira nabwo abantu ntibari kubyumva rero reka njye kuri iki gitekerezo bantu murabizi muri abanyamakuru nemera mukurikira umupira w'umpuzamahanga aya makipe yose agezweho aya makipe umupira wabaye ubucuruzi umupira wabaye business umupira wabaye ikindi kintu gikomeye ni nacyo kinarega ku isi ubu kirimo amafaranga menshi so rero igitekerezo cyanjye kuri bino bintu ikintu cya mbere ndasaba abareyo ibi bintu babigira ibyabo babigira ibyabo bimenye bamenye ko ikipe bakwiye kuyihindura icyerekezo ikava mu bintu by'amagambo tukajya tugashyiraho ibintu bifite business bikora ibintu by'icyerekezo cy'igihe kirekire dore ibi bintu nibyo twagiye dushinja bari abasaza ni nabyo bintu nicyo kintu babashinja bati ntibigeze batekerereza ikipe ibintu birambye rero reka ngenge muri bino bintu mbyumva turi refera ku makipe ubungubu ari successful muri iyi proje muri Afurika cyane cyane twirefera muri aya makipe yo muri Tanzania reka mbaho urugero murabona Mazembe nayo imeze nk'aho yubakiye kuri Katumbi ubungubu abafana bari gusakuza kubera ko Katumbi ngadahari ikipe yose yubakiye ku muntu niyo washoramo amafaranga ameze gute uwo muntu ashobora kugira ibibazo no muri businesses ariko iyo ikipe yubakiye kuri system ntabwo ibifite stability rero reka mbaho urugero reka njye muri iyi gahunda ni gahunda iri perfect ni gahunda buri murayi adakwiye kujijinganyaho akayishyigikira ariko kubera ko bigitangira tubanze twihigiye tunabanze tubyumve ko ari gahunda ari proje nshyashya ni proje itagiye kubyuka mu gitondo ngo Rayon Sports ihite itangira kugeneratinga amafaranga n'inyungu ahubwo ni proje igiye kuduha stabilite mu buryo bw'imibereho ya Rayon Sports irambye reka mbahe urugero reka noneho ninjire mu buryo bino bintu mwari murimo mubisesengura ibi bintu turagira ngo twumve neza ko Rayon Sports kwanza uburyo iyi proje bari abantu bayisobanuye n'uburyo njye nyumva n'uburyo nabonye ikora nirefeye kuri Simba bafashe pourcentage 49 51 49 bayihamo ariko mo ni umuntu usanzwe ukora business ni umuntu ufite company ni umuntu ufite business akora we yaraje ashoramo noneho bamuha kuyobora ikipe bitewe n'imigabane runaka ariko we yarazanye amafaranga ahita ashora mu ikipe
Sae vode nguce mu ijambo mbere yuko ukomeza icyo nicyo rero ni dasa avuga ati uwo muntu na uhari muri reyo hari company cyangwa se abo bantu nka batatu bazana imigabane ifatika byibuza yo kuvugiraho aho rero niho nshaka kwitanzana none nkazana iyo reference ya Simba hayibuza na Rayon Sports yacu Rayon Sports system ishaka gukoresha muri iyi proje irashaka gukora iyi system nayo ariko tukabanza kwanza tukagenerate capital urumva tukabanza tukagenerate amafaranga tukabanza tukegeranya amafaranga azaduha gukora business murabyumva n'ukuvuga ngo rero reka mbabwire aha niho muri ya percentage ya 49 niho score izazira n'izindi company kandi ibi bintu score impamvu yabyumvishe nuko score izungukamo kabiri score yajyaga iduha amafaranga nka partnership yajyaga iduha amafaranga nkaho nk'umukoresponder uri gufasha umwana score ntabwo yaduhaga amafaranga na score reka mbahuru score yaduhaye miliyari mu gihe kingana iki muri ya contract basinye ni imyaka ibiri ni imyaka itatu imyaka itatu aha reka mbabwire rero score baze dusinyanye amasezerano wenda y'imyaka itanu ahwanye na miliyari ebyiri n'urugero cyangwa miliyari eshatu ngo za miliyari eshatu bashobora kuzazibara wenda bagakuramo miliyari ebyiri zigahita zijya kuri muri ya ntuza bakabera muri pourcentage zayo jae vode nyumva neza gato hari akantu uri gusimbuka rero ni dasa tubwira rero ni dasa aravuga ati mu ntangiriro z'uyu mushinga nubundi ikipe igifite ibibazo byo kugura abakinnyi n'ibiki kugira ngo ikipe ibikomeye kubera ko abo bafana n'ugura umugabane umwe niyo buretse gato nkubwire nugura umugabane umwe niyo wari umugabane w'igihumbi ikipe itatsinze nta mufana uwugura izo proje zisanzwe zibaho ifatizo nyine umva ahangaha iyi proje ntabwo iyi proje zinvolvingamo abafana cyane ikipe imaze gukomera kuko ubundi abafana muri iyi proje ni ukubibumvisha ko tuba muri fan club Rayon Sports idatsinda nta mufana uguha amafaranga imusanzu w'ibihumbi ijana kuwubona abaperezida b'amafani club baba basakuje kandi kubera ko idatsinda rero ikintu ndi kubabwira iyi proje yizimvolvingamo cyane abareyo bakuru bafite amafaranga bazaguramo n'ubundi nibo bazaguramo share nini noneho na ya 49 y'amakampani noneho Rayon Sports nimara kugeneratinga ya income nimara kugeneratinga ya income yo gutangiza noneho proje runaka amafaranga tuyafite gutya y'imigabane yagiye igurwa ariko cyane cyane yaturutse mu barebo bakuru noneho na ya 49 cyane cyane y'amakampani murumva ariko kampani zo zirabyumva ko zisanzwe zikora business kuko urugero mwebwe ntabwo ikintu mutarimo kumva Rayon Sports yihaye igihe runaka yihaye igihe cy'umwaka n'amezi atandatu igihe cy'umwaka n'amezi atandatu nicyo kugeneratinga income noneho nibamara kubona nka miliyari ebyiri cyangwa eshatu niho hantu bahise bavuga bati dushobora gusaba banki ikaduha izindi miliyari ebyiri noneho tugaba urugero ako ko karumvikana ako karumvikana dukora Rayon Sports Rayon Estate Rayon Sports ishobora guhita wenda igura ikibanza ikubaka nka shike urugero ariko Jean Vode ejo Claude Mushimi arimo abisobanura yaravuze ati ni ibintu byumvikana ntabwo ari ibintu bisaba ibintu yaravuze ati iriya nzu ya UTC yagurishijwe miliyari eshatu cyangwa ebyiri niko narimo numva bivuga avuga ati iyo tuza kuba dufite nk'izo miliyari ebyiri eshatu tugahita dupiganwa natwe tukayigura byari kugenda gute nka miliyoni 60 cyangwa 80 Jayvode duhurize Leonidas reka Leonidas agira icyo kubaza nagira ngo uduhurize ibintu bibiri uduhurize ikintu cyo gutunga ikipe muri icyo gihe cy'umwaka n'amezi atandatu haba gukavaringa imishahara haba gukavaringa rukritoma n'ibindi biba muri Rayon Sports uduhurize na Rayon Sports yabatanga iyo misanzu kugira ngo izo miliyari ebyiri zizagere Rayon Sports ikiri muri pozisiyo nziza abafana bakiyiriho n'izo miliyari izibone kandi iriho hanyuma igakomeza wa mushinga wayo ibyo bintu bizahuzwa biti rero ubwo ni uvuga ngo timing y'umwaka n'amezi atandatu ni uvuga ngo Rayon Sports ni sezo imwe tubareka ari iyi sezo na sezo izaba iyikurikira
nuguwa ngo ukunu Fredi nubisha yabuza ati nubundi Rayon Sports izakomeza ibeho nkuko yari iriho tuzakomeza nubundi tugerageze Rayon Sports ifite amakampani basinyanye amasezerano kandi ni mucunga neza musesengure murasanga na contrat ya Sports yasigaje nk'umwaka n'ameze n'igice hari n'utundi dukampani bagiye basinyana nukuvuga ngo nubundi barakomeza bakusanya inkunga bakomeze n'ubundi begeranya abareyo muri wonida abareyo bari kumwe bagiye mu mujyu umwe Rayon Sports ntibananira ntabwo Rayon Sports yabananira bazi ko bafite intego yuko nyuma y'umwaka n'igice ikipe izaba imeze neza ntabwo umwaka n'igice wananirana ni ukuvuga ngo n'ubundi barakomeza bikoremo barahura abareyo barahurura ni ukuvuga ngo nibabona reka urugero nibabona bari kugenda batanga raporo bati aha kuri konti yacu hamaze kugeraho miliyari imwe miliyari ebyiri abareyo bazahurura ba bantu batanatangaga amafaranga muri fan club ahubwo imiga ubundi kibura ni ugutangira nitugira amahirwe iyi proje igatangira ikemezwa aho igomba kwemezwa n'iki bigacamo ndabizi neza ko uyu mwaka n'igice ahubwo Rayon Sports bayitega noneho ni ukuvuga ngo muri tuzaba dufite promesse ko nyuma y'umwaka n'igice nyuma y'umwaka n'ay'amezi atandatu tuzahita tugira ikipe ikomeye nigute se abareyo batazikoramo bakayifasha muri ibi bihe muri iyo kigihe cya transition nyine cyo kuva muri bihe twinjira mu kindi kiragano gishya niko Fred numvise abisobanura avuga ko n'ubundi Rayon Sports izakomeza ibeho nk'uko yari iriho ubu siri hite ubu biri hite abantu ntibari kwikoramo n'ubundi rero muri iki gihe cy'umwaka n'amezi atandatu turimo tugeneratinga income yo gutangiza umushinga ikipe izaba iriho kandi izaba irimo ihatana n'ubundi kuko n'abari abayobozi bakuru ntuyibona nk'iturufu b'abagabo bakoresha kugira ngo bagaruke mu ikipe igihe bagera mu buyobozi cyangwa se baba bari hafi ariko abariyo twabaye guta bano bagabo ukuntu nabumvise imyumvire yabo nabo yarahindutse nabo bafite iyo remoro yo kumva ko nta kintu bakoreye Rayon Sports wa mugani kandi nibyo kirambye wenda ariko hari ibyo bakoze by'ingenzi ariko wenda by'igihe kirekire mu kubakare aha nyine bafite iki kintu abantu babashinja ngo ntago bigize bayishakira ubuzima burambye nawe ubona ko nyine kuko bashaka ko bereka abantu ko batari urukundo ruke urumva ahubwo ubona ko nyine bashaka abantu bakorana ubundi se ari ubundi ariko ubundi ibyo bintu biva ubundi se ari n'iturufu bari gukoresha izadufasha bidutwaye icyo abareye twebwe abareyo bidutwaye icyo ari iturufu bari gukoresha ngo bagaruke ubundi ko ari abareyo ari abantu ko ari abareyo ari ukugaruka ari ibidufitiye inyungu twebwe dupfa n'ibyishimo my friend ntabwo ibindi nta kintu bitubwiye niba ikoreshe izaze ikindi kintu tugomba kumenya ni ukuvuga ngo iyi proje iramutse idukundi Rayon Sports ntabwo yazahomba ndavuga Rayon Sports FC ubundi product Rayon Sports iri gucuruza muri ntabwo ari Rayon Sports hari n'akantu numvise Rayon Sports atari kumva na mutangaza wagi ngo kuva muri RGB ijya muri RDB ngo ntabwo ngo abantu babyemera Rayon Sports association izakura muri product izacuruza niba Evode twasozaga twari tu isaha kugira ngo tuyumve dusoza kugira ngo dusoze kuri iyi ngingo nawe tukurekure na twibazaga rero waruvuze uti wumvishe rero ntidasi na mutangazaji batari kumva uburyo ikipe yajya muri RDB wowe icyo kizere uragikuraye ko numva umushinga wawunyweye wawugotomeye ubwo nuyoboka vuba Evode nagaru kuyoboka vuba ngiye ikintu cyose gifitiye inyungu Rayon Sports n'ikintu umureye wese akwiye gushyigikira atitaye ngo kuko reka nkubwire iyo ukurikiye umupira turawukurikiye umupira ugezweho ni uyu nguyu nuko mu Rwanda ubona abantu batarabyumva neza ariko niwo mupira ugezweho rero icyo nari ndimo nsobanura aho ngaho ni ukuvuga ngo Rayon Sports association ifite Rayon Sports ishobora gushinga Rayon Sports basketball volleyball ubungubu product bagiye gucuruza ni product ya Rayon Sports FC ni Rayon Sports FC niyo igomba kuvamo kuko gato Evode hari umuntu wibaza uti ni gute nzajya kugura imigabane muri Rayo hari company zitanga inyungu hari amabanki hari za Bralirwa na za Skol nagiye kuguramo imigabane abantu babyumve neza umuntu ashaka kugura imigabane kubera iyo brand Rayon Sports gusa erega oya reka mbabwire iki kintu
iki kintu ubundi kizatangira kumvikana cyane nuko ari ikintu gishya ariko ubundi abayo nibabyumve mu buryo bajyaga bahareho sport amafaranga ya amafaranga bajyaga bayiha mu buryo noneho bayihaye reka mba urugero nihuta cyane niba muvunyi yafataga miliyoni 20 akazishyira muri Rayon ngo nimugure umukinnyi cyangwa Sadate ejo numvaga umwaka ushize babaraga amafaranga atanga ugasanga ahubwo ageze muri miliyoni 60 amafaranga Sadate nayafata akayagura akayatanga nk'ahaguze share ari none hari n'inyungu izamugarukira si ibintu byumvikana njyewe murewe uri muri fan club hari igihe tugira gutya tukidutange prime tu amini dutange imisanzu tugire gutya mbaza amafaranga njyewe natanze mu mwaka ushize ntabwo yajya munsi y'ibihumbi 100 nga none se ninyafata noneho nkamera nk'aho nyashoye niba ari 300 ukayaguramo nk'imigabane 10 yawe ukayagura none akaza nyitwa kunyaguze shege aho kuyangonya tange najyaga nyatanga avuga ngo ni umusanzu uwo mureyo muvunyi bajyaga bajya kumwegera ati duhe miliyoni 30 undi ati mureyo duhe miliyoni 5 none ayo mafaranga none bazayatanga bagiye kuyagura shege na sikoro ya mafaranga sikoro yajyaga iduha ngo dusinyanye amasezerano y'umwaka y'imyaka 3 baduhaye miliyari Skori za yaza noneho iyagure share urumva ukuntu kirekire imbumbe cyoroshye kumva n'ikintu cyoroshye ni business noneho niyo mpamvu izi za skori zirabyumva cyane kuko skori igiye kunguka kabiri skori igiye kubrandinga noneho iri no kuje iri ni kuvuga ngo nyuma y'imyaka ingahe Rayon Sports igiye izabitsinda uzi uko za Simba zigeze kuri level yo kugabana inyungu nukuvuga ngo ni ibintu bitazaduka mu gitondo ngo ni projet nyuma y'imyaka nk'ine nyuma y'imyaka 5 Rayon Sports izaba bikunze ariko ndavuga bikunze nyina bigatangira gusa bigatangira iyo transition ikabo bigatangira okay nicyo usaba Rayon n'izo nzego zindi aho niho nari ngiye kugera tuhasoreze reka rero nisabira bareyo bavandimwe Bere muhora murira muti kipe baduha amafaranga bagire gute. Rayon Sports Association kuyaha amafaranga kuya justifier ni ibintu bigoye. Ntabwo ari ibintu leta yabyuka ngiye kuba iraba amafaranga gute association biragoye. Ariko uziko buri tugize na company dushobora gukora umushinga tukawupresenta muri RDB nayo ikazi ikagura ikaduha amafaranga. Ni ibintu ni business. Ayo ni amafaranga no muri leta bajustifia mu buryo bworoshye. Ubu leta amafaranga yaduha ari association n'amafaranga ya mobilisation niyo yoroshye kujustifia tujye tuba abantu batekereza abantu bafite ubwenge amafaranga y'uburaya justifia ntabwo wabyuka mu gitondo gufasha miliyoni 500 ngo uzahe Rayon Sports Association mu biki ni ukuvuga ngo iki kintu aba Rayon nibacyumve bakigira icyaha barwanirira ikipe ishyaka ryabo nibo ni ukuvuga ngo ni ukwirwanira ibintu babyumve babishyigikire abatabo nibatangira gukora mobilisation ikipe barayitwibye barayintaha izajya ndabizi neza bazashyiraho team yiga neza ikiga amategeko ikiga niyo haza n'umuntu tuvuga ngo ni umukeba cyangwa ni iki ngo araguramo imigabane ngo aze agere gute bazagenda bashyiraho amategeko amuri mita niko babigenza bashyiraho amategeko akuri mita adafite afite aho utarenga wowe ukaza ugakora business ariko ukaba udafite aho warenga rero abareba bino bintu tubigira ibyacu twumve ko ari ikintu tugomba kwinjiramo neza tukagifasha mu myumvire yo kugira ngo duhindure tuve mu buryo bwa contribution tujye mu buryo bugeneratinga amafaranga afasha ikipe hejeje ikipe nitangira kugura abakinnyi bakomeye icyo twe twishakira n'ibyishimo umufana azasigara asabwa kujya kugura itike no kwinjira kuri stade n'amajezi n'imitaka n'ibiki ibintu nk'ibyo ngibyo ikindi rero wenda dusoza ikintu nasaba noneho ni mu buryo bw'umupira muri rusange umupira wacu ukeneyemo amavugurura yo kugira ngo abantu bumve ko umupira ari business umupira ari iki kandi umupira ubu ngubu none se ukeka ko izi za gasogi buriya gasogi uzi ko iriya match ya Rayon Sports Kenisi yari kokereje kuri ashobora kuba yarakuyemo amafaranga amusova cyangwa abaterankunga baza kubera iki
kubera ko abantu barabyumva barabibona ko umupira ari business ariko iwacu sanga hari mutuntu tutari ngombwa tugasana nitwo tugiye dutwara umwanya munini ugasanga harimo utuntu nyine twishi tutatuma abantu bakora business mu mupira ariko tuhindura imyumvire mu mupira muri rusange. Iyo kampani zashoboka shampiyoni ihagarara shampiyoni irahagarara urumva gukora business nkuko nabwo shampiyoni kirimo utuntu nk'utu ukagira gutyo ukabona match nk'iriya kiriya match buriya yarambabaje cyane iriya match ni igomba kwerekana ishusho y'umupira wacu iriya yari match Rwanda Premier League ikwiye gukoresha kugira ngo ipresente no ku makampani kumupira mu Rwanda uhari ariko abantu bakagiye hari abarabirwanya bi personal ukumva n'ukuntu abantu kuvuga uti umupira kuki abantu batari kumva Evode katugushimire cyangwa wasozaga nasozaga mvuga ngo umupira wacu nuve mu tuntu tutazi turimo nyamunyangire turimo gushaka gukasa wenda rimwe na rimwe n'ikipe imwe urumva ugasanga abantu bagiye mu tuntu umupira ube business umupira abantu babubyaza umusaruro ikipe nizitsindarega abantu bazabonana none siyore yakiniye ku mahoro muza abantu babona ibiraka babona amafaranga yo gutunga imiryango kubera iki ibyo bintu abantu batabitekereza ahubwo kabirebera mu kantu gatoya gusa amakipe nakore proje nini ubusaro sport ishinze moru yubatse moru n'abantu bangahe babona akazi cyangwa kubaka nk'irogi n'imiryango ingahe mu Rwanda yahita iva mu bushomeri kweli Evo durakoze cyane urakoze cyane asansana Yes, ubwo rero kamite navuga ni Esperanza Moteri bashobora no kuzaba abambere mu kugura imigabane. Bakagura imigabane rwose bakayigura nk'abagura amasuka. Mu rwego rwo guteza imbere Rayon Sports. Ndavuze ngo Rayon Sports yubatse amarogi muri Anseka. Nuse amarogi ni wayagira business. Hoteli. Nk'amarogi ariko.